Nyagasan Yesu navane nahamne. Amagambo mu Ivanjiri ntagatifu kwanditswe na Yohani. Hasigaye iminsi itandatu Pasika ikaba, Yesu agaruka Betaniya aho Lazaro yari yarazuye mu bapfuye yabaga. Bamuzimanirira ibya nimugoroba. Marita ni woherezaga naho Lazaro ari mu basangiraga nawe. Nuko Mariya areba inshuro y'amavuta yo mu bavukuri kandi uhenda cyane, ayasiga ibirenge bya Yesu, abihanaguza umusatsi we, maze umubavu utama mu nzu yose. Nibwo Yuda Isikariyoti wo mu bigishwa be wari ugiye kumugambanira avuze ati, nk'uriya mubavu wajyaga kugurwa amadenari 300 agahabwa abakene, upfuye iki? Ibyo ariko ntiyabivugiraga ko yari ababajwe n'abakene, ahubwo ni uko yari asanzwe ari umujura, n'ubundi niwe wari umubitsi akajya yiha ku buryo bamubikije. Nuko Yesu aravuga ati, nimumwihorere, kuko uwo mubavu ubikiye umunsi wo kunshyingura mu mva. Abakene bo muzabahorana, ariko jye ntimuzampurana igihe cyose. Nuko imbaga nyamwinshi y'Abayahudi izakumya ko Yesu yari aho ngaho, nibwo baje ariko batazanywe na Yesu gusa, ahubwo bashaka no kubona Lazaro yari yarazuye mu bapfuye. Nyamara abatware b'abaherezabitambo bajya inama yo kwicana Lazaro, kuko yatumaga Abayahudi benshi babacikaho bakemera Yesu. Iyo ni Ivanjiri ntagatifu. Ubwoko bw'imibavu nyagasani akwiye gusigwa ni ubuhe? Evanjiri ya Yohana umutwe wa 12 kuva ku murongo wa mbere kugera kwa 11 yatweretse abantu batandukanye ndetse n'amazina menshi aravugwa. Wavuzwe bwa mbere ni Yesu. Yesu wazuye Lazaro, Yesu ushaka kukuzura, Yesu uri Betaniya, Yesu ushaka no kuza iwawe Kimironko muri diyosezi ya Gikongorosi, mu ya Byumba, mu ya Nyundo, mu ya Cyangugu, mu ya Butare, mu ya Kabgayi, mu ya Ruhengeri, mu ya Kibungo, paruwasi yose urimo muri iki diyosezi ya Kigali. Ushaka kuza Betaniya, Betaniya ashobora kuba ari iwawe ngo aho ngaho yari ari niho Lazaro yari yarazuye yabaga. Bamuzimana ibya nimugoroba asangira nabo, nkuko yifuza gusangira nawe ibya nimugoroba, bya mu gitondo se, bya saa sita. Arashaka gusangira nawe muri iki cyumweru gitagatifu, arashaka gusangira nawe muri iki gihe twinjira muri Pasika, yewe no mu buzima bwawe bwa buri munsi. Arashaka kumuzimanira, arashaka kumusangira, kandi arahari, arahari, arakomanga ati, dusangire. Ijambo ry'Imana mu Ivanjiri ya Matayo umutwe 25 rivuga iki? Nari nshonje muramfungurira, nambaye ubusa muranyambika, mfite inyota mu micyo kunywa, ndi mu nzu y'imbohe muza kundeba, ndi umurwayi muza kunsura, ndi umugenzi murancumbikira. Ngo ibyo mwakuriye umwe muri abo bavandimwe banjye baciye bugufi, nijye mwabaga mugize mute? Nijye mwabaga mubikoreye. Ngo ni bumwe mu buryo dushobora gusangira nawe. Irindi zina ryavuzwe ni irya Lazaro. Lazaro ngo yari mu basangiraga nawe, kuko nawe mu by'ukuri yakuzuye, ariko kandi akaba ashaka kumusangira. Irindi zina ryavuzwe ni irya Marita waherezaga, ari o serivisi, arimo arahereza Yesu n'abari aho ngaho ku meza, kuko nawe ari bwo butumwa ashaka kuguha, bwo kumuhereza, bwo kumukorera, bwo guhihibikanira icyamushimisha.
kandi nawe wabikora. Wamuhereza usoma amasomo matagatifu, uririmba muri korali, ukora ibikorwa by'urukundo, witangira ubutumwa bwa Kiliziya, ukora isuku, ukora n'ibindi bikorwa bitandukanye byitangira abandi. Wamuhereza mu kazi ukora, mu biro byawe, kwa muganga, muri banki, ku ishuri. Ibyo ukora ukabikora ugamije guhereza no gushimisha Nyagasani ndetse nabo basangira ku meza. Ujye unabigerageza, ntucike intege kandi ntutekereze ko byarangiye, ahubwo buri munsi urahamagarirwa gutera agatambwe. Undi wavuzwe ni Yuda. Yuda we kimushishikaje ni imibare y'amafaranga no kugira icyo asagura. Ni iki? Nawe hari igihe uwa Yuda akaba wagambanira Yesu akabintu wabishyira mu mibare y'inyungu. Ndafasha uriya mukene se abuze amaboko kuki atajya gukora? Amafaranga ntiyabapfuye ubusa. Ndatanga ituro rya Kiliziya se dusha paruwasi amafaranga? Amafaranga ntiyabapfuye ubusa. Ndafasha uriya se murusha ibi n'ibi? Ntafite abana, kuki bo batamwitaho? Ndamujyana kwa muganga se nijye ufite imodoka genyine muri karitsiye? Ndamucumbikira se nijye ufite inzu nini kurusha abandi? Ukaba wagira imibare nk'iyo ya Yuda. Ninkora iki se? Ninyamuha se? Nimufasha ge ndasigarana iki? Nimuha umwanya wanjye se ge ndaruhuka ryari? N'ibindi n'ibindi. Iyo ni imibare nk'iya Yuda. Yesu Kristo ati witonde, witonde, ntabwo ari uko ngushaka, ahubwo ndagushaka umeze nka Mariya. Mariya rero yakoze iki? Yakoze ikintu gikomeye cyane, ngo yashatse umubavu w'ukuri. Ntabwo ari nzirikanira ijambo byantangaje ukuntu Yohani yanditse ngo umubavu w'ukuri. Menya azi ko hari amaparufe ya Pilate. Kristo Yesu akozwe. Ntabwo ari Pilate yashatse, oya, ngo ni umubavu w'ukuri uhumura neza, ngo kandi uhenda cyane. Amavuta y'umubavu w'ukuri kandi uhenda cyane, ngo ayo mavuta yasiga ibirenge byande bya Yesu. Umubavu w'ukuri kandi uhenda cyane. Ruhe mubavu rero w'ukuri nkwiye guha Yesu, gusiga Yesu muri iki gihe tuzirikana ibabara rye? Nubuhe bwoko bw'umubavu w'ukuri kandi uhenze cyane nkwiye guha Yesu? Ubwoko bw'imibavu Yesu akeneye muri iki gihe ni bwinshi. Birashoboka ko ari ibyo avuga aho yari ari mu murima w'imizeti, abwira abigishwa, abwira intumwa ze ati nimuze dufata akanya, mwigomwe byibura isaha dusenge. Uva akeneye ushobora kuba ari igihe cyawe, akaba ari umubavu w'ukuri kandi uhenda cyane. Igihe cyawe kirahenze kuko bakwigishije ko igihe hari amafaranga, ariko gishobora no kuba urukundo, igihe gishobora no kuba ubutagatifu, igihe gishobora no kuba isengesho. Ni byinshi, ntabwo ari amafaranga gusa. Umubavu w'ukuri rero akeneye akaba ari icyo gihe cyawe ugiye gufata muri iki gihe cy'icyumweru gitagatifu kugira ngo usenge kurushaho. Niyo saha wemeye kumuha ku buntu, kujya ushengerera, yo kuvuga rozari, yo gusengana n'umuryango wawe. Ya saha yenda warebagamo filimu, nubwo filimu atari mbi, ukavuza uti reka nyigomwe, kuko kuri iki gihe cyanjye uyu mubavu, kuri iki gihe ni umubavu w'ukuri kandi uhenda cyane mpaye Yesu. Umubavu w'ukuri ushobora gusanga ari icyemezo cyo guhinduka. Uyu Mariya nguyu ngo Yesu yaramubabara ibyaha byinshi, icyemezo cyo guhabwa penitensiya nyuma y'umwaka, nyuma y'imyaka ibiri, nyuma y'amezi atandatu, warasaga nk'aho wayiretse. Uko guhinduka bukaba nk'umubavu uhumura neza kandi uhenda cyane, maze bigatera ibyishimo byinshi mu mutima wawe ariko no mu ijuru, cyane ko Yesu Kristo ubwe yabyivugiye ati umunyabyaha umwe wisubiyeho atera ibyishimo byinshi mu ijuru. Guhinduka kwawe rero bikabera Yesu umubavu w'ukuri kandi uhenda cyane umuhaye, kurusha n'ibindi byose washoboraga kumuzanira. Umubavu w'ukuri menya ari ukwihangana, menya ari ugusaba imbabazi no kuzitanga.
kubera ko wagerageje igihe kinini imyaka myinshi amezi menshi guca bugufi ngo usabe imbabazi wahemukiye mu bavukuri akeneye akaba ari ijambo mbabarira naraguhemukiye ubwira uwo wahemukiye akaba ari ijambo ndakubabariye ubwira uwo waguhemukiye maze koko ngo ukamubera umubavukuri kandi uhenda cyane uwaba umuhaye muri iki gihe cy'igisibo muri iki cyumweru gitagatifu tugana kuri Pasika imbabazi ushobora gusaba cyangwa se ushobora gutanga mubavukuri igikorwa cy'urukundo ushobora gukora muri iki gihe simbigarukaho urabizi cyane kandi uje unabigerageza ariko wicika intege mubavukuri ushobora kuba ari icyemezo ufashe cyo gukunda kurushaho akapaulo mutagatifu umwe wari wayandikiye abanyakure n'umutwa wa 13 wari wayambere urukundo rujyana no kwihangana urukundo rutikuririza urukundo rutarondera karakarwa urukundo rutagira ishyari rutishimira akarengane ahubwo ruhimbazwa n'ukuri ubavu ukuri ushobora kuba icyemezo ufashe cyo gutungwa no gukunda ijambo ry'Imana kurushaho mu bavu ukuri ushobora kuba icyemezo ufashe cyo gukunda no gukundwa ariko cyane cyane kwakira urukundo rw'Imana nimureke rero Imana itwigarurire muri iki cyumweru gitagatifu turimo maze amahoro yarenze kitubwenge cyose arusheho gusendera mu mitima n'ibitekerezo byacu muri Kristo kandi tuzazukane na Kristo twamusize koko umubavukuri.